inshuti bakunzi baradiyo rero nongeye kubasuhuza kandi nabasubije mu kinyarwanda. Ubu ngubu turi gutangira ibintu byacu mu rurimi rw'ikinyarwanda. Mu kinyarwanda rero kuko mubizi turi kwa kabiri kandi buri wa kabiri muzi ko tuba dufite akamenyero ko kuzamuka yangazi murayibuka, yangazi y'ubumwe n'amahoro n'ubwiyunge nyakuri mu banyarwanda. Muzi ko twakoze ibiganiro byinshi twazanye n'abatumirwa batandukanye kugira ngo bavuge baduhe ibitekerezo byabo ku byerekeranye no kubabona ikintu cyitwa amoko mu Rwanda. Ikintu cyitwa amoko mu Rwanda ni ikintu kitavuzweho rumwe cyane rwose, ariko bigaragara ko abenshi nubwo bamwe batavugwaho rimwe nyine ku buryo buziguye bambe ku buryo bufatika, ariko icyagaragaye ni uko buri wese birangira yemeranyijwe n'abandi bose ko ayo moko uko aba ameze kose, yaba yemera ko abaho yaba yemera ko atabaho, birangira bemeranyijwe ku kintu kimwe gusa cy'uko ayo moko akoreshwa mu nyungu za politiki. Icyo kintu cyose abantu bose bavuga ko moko y'u Rwanda icyo kintu bagihurizaho. Ikintu rero kitwa nyine gukoreshwa mu nyungu za politiki, umuntu yakabaza ati se ko byagaragaye ko muri imyaka yose rwose imyaka cyane imyaka yaranze amateka y'u Rwanda cyane nk'imyaka 60 iheruka yaranyuma ahangaha, bigaragara ko ayo moko nyine uburi gihe uko yagiye akoreshwa gutyo byarangiye abantu bapfuye, byarangiye abantu bishwe. Ese byagenda gute kugira ngo rwose tugeraho noneho abantu barekeraho kwicana? Icyo cyonyine ni ikintu gikomeye cyane, abantu bashobora kubana mu mahoro. Ikintu cyashoboka gite? Ese hajyaho ubundi butegetsi, hajyaho se ubutegetsi bw'ubuhe bwoko bwazashobora gukemura iki kibazo ku buryo u Rwanda ruzatangira kuyoborwa nta bantu bica abandi? Icyo cyonyine gusa. Noneho ibindi bikakurikira nyine byazanye bishamikiraho, byumvikana ko ubwo ubutegetsi nyine bwashobora gutuma abanyarwanda cyangwa se ubutegetsi buhinduka mu gihugu cyacu, abantu baticanye, nta maraso menshi, nta maraso amenetse mu gihugu cyacu rwose. Buri kintu cyitwa kumena amaraso mu gihugu cyacu ku buryo byazagera rwose bigahagarara burundu, noneho abantu bakajya basimburana ku butegetsi nta n'igitonyanga cy'amaraso kimenetse mu gihugu cyacu. Iyo bigezweho hazakurikiraho noneho na tapere yo kuvuga tuti noneho se ku Rwanda ari igihugu nyine gifite umutungo runaka, ibyiza by'igihugu byose, ese ibintu byo gukora afere mu gihugu kugira ngo umuntu ashobore kugira umutungo we, kugira ngo umuntu ashobore gutera imbere, kugira ngo azamuke, kugira ngo ashobore kugira uruhare mu mizamukire y'igihugu, cyangwa se no kugira ngo yibesheho ubwe nk'umuryango we nabe bashobore kubaho mu bwisanzure, byagenda gute? Birasaba rero ko hagira ubutegetsi runaka buba bufite imikorere isa ku buryo ubu n'ubu. Uyu munsi niyo yabo tuganira uyu munsi, kuko mu twagiye dutera imbere mu byerekeye kujya impaka ku byerekeranye n'amoko, twaratunze igihe kirekire kugira ngo naboze mu Banyarwanda, buri munyarwanda urimo kutwumva aho ari hose yumve ko igitekerezo cye kigaragaye mu byavuzwe ahangaha ku byerekeranye n'amoko. Urabona tugiye gutera intambwe yavuga ati noneho se tweza kubaza ikindi kiganiro kivuga ati ayo moko tuyamaze iki? Twari twazaga amoko ni bwoko ki, tubirangira tugataya amoko tuyamaze iki? Ubu tugiye kubona noneho itambwe tutangira ikindi gice cy'ibiganiro kizatwereka ubwoko bw'ubutegetsi bwajyaho kugira ngo ayo moko ashobore kubana mu Rwanda amaraso adakomeje kumeneka. Uyu munsi rero buri wa kabiri nyine tubafite nyine abatumirwa bacu mumenyereye, ya kipe ya timu y'abantu nyine biyemeje kubitekerezaho. Uyu munsi radiyo Urumuri nyine yongera abatumiriza, kugeza ubu ndabona hamaze kugera uwa mbere w'ibanze, ari we Bwana Aloys Musomesha. Ndamuri amaze kugera muri studio yinjiyemo, dutegereje mu kanya na mugenzi wacu François Munyabagisha nawe naza niba arimo kutwumva aho ari. François Munyabagisha, tebuka turagukeneye aho ari hakurya mu Rwanda rwo muri Canada. Namara kutwumva nawe araza, noneho dutangire tuganire. Reka ntangire nyine nziza Bwana Aloys Musomesha, hanyuma tangire tuganire. Bwana Aloys Musomesha, mwiriwe neza? Mwiriwe Imana, mwiriwe amahoro? Mwiriwe neza cyane Celestine, ndagusubiza cyane kandi asubiza n'abatwumva mwese, mugira amahoro. Uranyumva neza? Ndakumva neza rwose, bimeze nta kibazo rwose, bimeze neza barabara kabisa ngo Waswahili bavuga.
Mvuze rero mu gihe tugitegereje mugenzi wacu François Munyabagisha mu gihe ataramara kuza hano muri studio ngo tangire tuganire, nyazo tutangiye cyane cyane nabonye ko iki kintu turimo tuganira cyerekeranye n'uburyo igihugu cyagombye kuyoborwa uniwe tagiye gutera uyu munsi nangwa tugiye gutera uyu munsi ku buryo nyine yangirwa amoko ya politike nk'uyita yatakongera gutuma mu Rwanda hameneka amaraso. Nabonye wabitekerejeho ndetse unabyandikaho inyandiko ndende rwose ifite amapaji agera kuri hafi 16 yose ndayafite hano imbere yanjye, aho ku buryo wagiye ubitekerezaho se Bwana Aloys Musomesha, ngo kuntu wakoze ubushakashatsi usanga ubutegetsi bwatuma abanyarwanda babana mu mahoro no mu bwiyunge nyakuri bwa buteye bute Bwana Aloys Musomesha? Tubwire amagambo avunaguye ibyo washize muri ya nyandiko yawe. Birumvikana ko ibintu biri mu paje 40 yose utabivuga muri mu kiganiro cy'isaha imwe gusa, ariko ugerageze kudushushanyiriza mu magambo avunaguye uko wumva byabiteye n'ukuntu wumva. Ndabona ko n'ikintu wakubiye muri iriya nyandiko yawe Bwana Musomesha, ijambo n'ijya rwose ku buryo burambuye nta kibazo, bisanzure rwose winigure. Urakoze cyane Celestine, kandi namwe murakoze abaduteze amatwi munatureba. Urakoze cyane kuko iki kiganiro ugitangiye neza, wabanje no kugisobanura neza rwose usasira ibyo tugiye kuvuga ku buryo abadukurikira bumva neza ko ari uburyo bwo kugira ngo dutekereze ukundi, indi mitekerereze tugomba kugira ngo tuzagire ubutegetsi bushoboye kujya busimburana nta maraso amenetse. Icyo kintu byose wabivuze neza cyane, nicyo kintu tugomba abanyarwanda kwimika tukabitekerezaho birambuye. Muri make rero inyandiko ndende nayanditse, urebye nakusanyije inyandiko nyinshi nagiye nandika muri uyu mushinga w'ubwiyunge nyakuri DVJP, n'ibiganiro nagiye nasobanura n'ibiganiro byinshi byagiye bihita, ariko muri make nuko irimo ibice bibiri. Igice cya mbere nagitangaje gifite impapuro 20, nagitangaje ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa karindwi umwaka ushize 2020, twizihiza isabukuru y'imyaka 39 Kizito Mihigo yari kuba amaze kuri iyi si. Icyo gihe rero nasohoye icyo gice cya mbere nakise impinduka y'ubwisanzure n'ubwigenge busesuye bw'abanyarwanda. Icyo gihe navugaga cyane nayibanze cyane ku byerekeranye n'ibyo twise n'ibyo bice by'abanyarwanda twise amoko, gihe bivuga muri uyu mushinga ko ari nyirwamoko ya politiki. Twagiye tubikora ibiganiro byinshi cyane, sobanura n'impamvu bivuga gutyo, nuko atari amoko mu by'ukuri, kubera ko amoko yiswe amoko kubera impamvu za politiki, byo kugira ngo abanyepolitiki batanye kandi babone uko bategeka igihugu, no ku ngoma ya cyami no ku ngoma za repubulika. Iyo noneho muri icyo gice cya mbere nibwo nasobanuraga birambuye uburyo koko ayo moko ari ingirwamoko ya politiki, atari amoko mu by'ukuri. Ikintu kimwe navuga muri icyo gice cya mbere kugira ngo mvuge mvunaguye cy'ikintu rwose kigomba mvuga nti tugomba kwivanamo ibintu byo ko ngo amoko y'abyo twise amoko y'abahutu, abatutsi n'abatwa ngo ari amoko y'ukuri koko, no kuvuga igice kimwe ikintu kimwe navuga n'icyo ko tugomba kwivanamo ko ngo abanyarwanda tuvuka turi abahutu, ngo tuvuka turi abatutsi, tuvuka turi abatwa. Oya, tuvuka turi abantu, noneho nyuma bakatubwira yuko ngo ababyeyi bacu ngo data ngo yari umuhutu cyangwa ari umuhutu, ngo nako ugomba gufata ko ari umuhutu. Ibyo ntabwo ari byo, kubera ko tuzi neza twagiye tubona ingero z'uko si ukubera yuko so yuko kumva ko ari umuhutu ko nawe kumva ko ari umuhutu, kubera ko utashobora kuvukana ubuhutu. Ntabwo abantu bavukana ubuhutu. Abantu tuzi mu mateka byagiye bifata inyito n'impamvu nyinshi zo kwitwa ko abantu ngo ari amoko, ariko ugasanga atari byo. Ibyo rero mvuga muri umushinga w'ubwiyunge ndakunze kubivuga cyane, mvuga neza ko umuntu avuka ari umuntu, noneho akazaba umuhutu ari uko, cyangwa umututsi cyangwa umutwa ari uko bamubwiye amateka y'igihugu n'ibiki byose. Aho rero niho ikintu kimwe byerekeye n'inyabutatu ngirwamoko ku gice cya mbere nagiye mbisobanura.
aha rero igice cya kabiri rero mvuga cyane cyane ku nkita ko ari impinduka y'ubwiyunge bwa repubulika n'ubwami mu banyarwanda. Muti rero uti mwashobora kumura ko iryo bwami ubuzanye ute muri repubulika? Niko bimeze kubera ko ya nyabutatu tubona ubwigenge, tubona nako bwa mbere ko tubona ubwigenge muri 1962 dushinga repubulika ku itariki ya 28 z'ukwa mbere 1961. Icyo gihe inyabutatu yagumyeho, kandi inyabutatu system y'inyabutatu yari ingoma ya cyami na gikuruni. Tubona ubwigenge tutarabona ubumwe nyabwo, kubera ko ya nyabutatu yadutangije, twagumye kuyigumana aho kugira ngo abanyepolitiki bayivane muri politiki, barayigumana. Turayigumana, tugomba kwitwa ngo abahutu n'abatutsi n'abatwa muri repubulika. Tugira amashyaka, abanyepolitiki bacu bayobora ubutegetsi bashingiye kuri iyo nyabutatu ngirwamoko, babishingiraho, kandi ari ikintu bagombaga kuba baravanyemo mbere y'uko repubulika ijyaho. Ibyo rero ntibyashobotse, ku buryo mvuga ko ya mpinduka twagize muri mirongo yo kugira ngo tubone repubulika, tunagire n'ubwigenge, abanyamahanga abakoloni bakagenda, icyo gihe twayigize inyabutatu turayigumana, kandi twaragomba kuyibohora. Ntibyabaho. Nibwo rero repubulika yashingiye ku moko. Iyo repubulika yose abanyepolitiki bose batuyoboye bari mu mashyaka, bayoboza amashyaka bakoresheje amoko, ingirwamoko z'abahutu n'abatutsi. Noneho repubulika ya mbere yiswe, ndavuze ngo ntiyiswe, yakunze kuvuga ko ari repubulika yari yayobowe n'abahutu. Repubulika ya kabiri nayo, noneho muri 1994 nako kuva muri 1991 muri 1990 ko mumbabarire, intambara iba iteye ya FPR, nyuma jenoside ibaye, n'ubundi bwicanyi buri ndengakamere bwakorewe abahutu, jenoside y'abatutsi, n'ubundi bwicanyi ndengakamere bwakorewe abahutu. Ngubu bamwe badatinya kuvuga ko ari jenoside, bavuze ko bavuga ko ari jenoside nayo. Noneho ibintu birarenga. Nabwo ubutegetsi bwa FPR nabwo ngubu uriho, noneho bw'inganzura bwa butegetsi bwiswa bw'abahutu. Ubutegetsi bwa FPR bikaba bizwi neza ko bivugwa neza ko ubutegetsi bwaje ari ubutegetsi bushingiye kuri ayo moko, nanone kubera jenoside nanone yamaze kuba bwitwa ko ari ubw'abategetsi bwitwa ndabivuga ni bwitwa ko ari ubutegetsi bw'abatutsi. Noneho ugasanga biba gatwe gatuye. Ya system y'inyabutatu y'ingoma ya cyami yari ingoma ya cyami. Twibuke ko umwami Rudahigwa ariwe wayishyize mu ntego, avuga ngo abanyarwanda ngo ni imbaga y'inyabutatu, imbaga y'inyabutatu. Twibuke ko icyo gihe byari politiki. Repubulika yose rero kugeza ubu ngubu ikoresha iyo nyabutatu ngirwamo. Ibyo ni ibintu bitagombye kubaho. Nibyo bivuga nti muri make, ndavuga nti ibi bintu, ariko ugasanga noneho nibwo navuga nti impinduka mvuga mbona twarayitangiye mu myaka y'ibihumbi 2010. Mu mwaka wa 2010 kubera iki? Kubera icyo gihe bwo uburyo politiki ubu ngubu bukorwa muri rusange usanga byarahindutse. Byahinduwe nande? Byahinduwe n'iki? Usanga abanyarwanda baratangiye gutangira kumva neza ko koko ya nyabutatu nta kitumariye rubanda rwa giseseka, ahubwo kwikoreshwa n'abanyepolitiki. Twatangiye kubona icyo gihe aho Kizito Mihigo azanye ubwiyunge nyakuri ubwo mu mwaka wa 2010, aho ashingiye iriya KMP. Atangiye kuvuga ati umucikacumu wacu warokotse jenoside yakorewe abatutsi, ariko akavuga ati tugomba kubabarirana kugira ngo dushobore kubana, kandi tukababarira imbabazi nyazo kuko zitari imbabazi zimwe zififitse. Noneho ageraho no muri 90 ageze no mu mwaka wa 2014 aririmba indirimbo yitwa Igisobanuro cy'Urupfu. Aho rero amaze kujya mu bwiyunge nyabwo, kuko avuga ati abanyarwanda tugomba kumva neza ko ari abatutsi barababaye, ari abahutu nabo barabaye, kandi bose bagomba kwibukwa. Aho ngaho amaze kugera ku isomero rwose kunuza hejuru ageze ku bwiyunge bwuzuye neza nabwo. Aho rero niho abanyarwanda bamaze bamwibona muri Kizito, ni benshi cyane batangiye guhindura imyumvire yo kumva ko abategetsi baba ari abatutsi bari ku butegetsi, ibyo bakoresha by'ayo moko
ari ukubeshya abanyarwanda. Abantu batangiye gukanguka, ni cyane cyane abanyarwanda bari muri sosiyete sivile, muri sosiyete sivile, ukuvuga abanyarwanda batagamije batari mu mashyaka ya politiki, batagamije n'ubutegetsi. Usanga rero impinduka yatangiye, mvuga ko yatangiye n'icyo gihe, n'ubu tuyirimo. Abanyarwanda batangiye guhumuka, batangiye kubona ukuri, batangiye kubona ko abanyepolitiki baba abahutu, baba abita abahutu, baba abita abatutsi, bakoresha ingirwamoko mu nyungu zabo gusa. Nibwo tubona rero ngo abanyarwanda benshi batangiye batari mu mashyaka ya politiki, bafite ibikorwa bikangurira abanyarwanda kubana neza, kubana neza. Kitwa bitangije noneho hafi na idamange utagize ahantu ari mu ishyaka rya politiki. Murabona ko impinduka niyo mvuga ko atari impinduka. Iyo mvuze impinduka ntabwo ari ya mpinduka yo kuvuga ngo ni ubutegetsi busimburanye oya, ni impinduka y'imyumvire, mu myumvire, mu bitekerezo, mu myumvire, mu bitekerezo, no guhindura imitima, guhindura umutwe wacu no guhindura imitima yacu. Imitima yacu ari byo kusaba imbabazi, tukiyunga by'ukuri koko. Usanga noneho koko tugenda turi mu nzira nziza. Tugarutse kuri bwa butegetsi tuzaza kubigarukaho rero, ni naho dushobora kubonera ko bishoboka ko ubutegetsi noneho bushobora guhinduka nta ntambara ibaye, nta kumena amaraso, kubera ko byaduhaye amasomo. Tubaze kubona ko bimwe abantu bagize, tuvuge nk'intambara ya 1994, abantu bayikoze nk'ubu ntabwo nakwishyira mu mwanya wa bose, ariko aravuga bati ntabwo dushaka nk'ibyo bintu byagira kubaho. Urumva ko mu myumvire muri make abantu batangiye kumva ko atari yo inzira z'intambara, inzira zo kumana amaraso atari zo zishobora gukemura ibibazo by'abanyarwanda. Nabampiniye aho ngaho kugira ngo umbaze ibibazo ariko ushingiye kuri icyo kintu. Niho mvuga ko niyo mpamvu n'isi nyandiko nkayita ko navuga ko ari impinduka y'ubwiyunge nyakuri, ubwigenge busesuye n'ubwisanzure mu banyarwanda. Ubona ko abantu batangiye bari guharanira cyane ubwisanzure bwo kugira ngo bavuge ibyo batekereza, ntabikurikira ngo kubera ko bavuze ibi n'ibi. Ubwigenge mu bitekerezo none bya bitekerezo by'abakoloni tugifite mu mutwe byacu, kugira ngo tubivanemo n'ubundi dushobore kubana neza mu gihugu. Akoze akazo nashaka kubaza ukimara gutangira kuvuga ahantu wavuze ngo ubwiyunge nako ngo ubwiyunge ngo bwo kunguma, impinduka y'ubwiyunge bwa Repubulika n'ubwami mu Banyarwanda. Impinduka y'ubwiyunge bwa politiki n'ubwami, none se ndagira ko dusobanura ku buryo bwumvikana ikintu kuvuga yuvuze ngo ubwiyunge bwa Repubulika n'ubwami mu Rwanda. None se kuri wowe usanga ubwami na Repubulika byiyunze ari ikintu kimwe, bwaragute bwana Aloys Musomesha? Icyo ni ikibazo cyiza. Niho navuze ko urebye muri Repubulika, kuva twabona Repubulika muri 1961 kugeza n'ubu ngubu, turacyafite ibitekerezo by'ingoma ya cyane, biracyarimo rwose, biracyarimo cyane. Ari kuri Repubulika ya mbere yari iyobowe n'abitwaga ko ari abahutu. Urugero ni uruhe rero? Ntabwo natanga rumwe rufatika. Nuko abayobozi bacu bose bategetse nk'abantu. Nta mutegetsi n'umwe wigeze mu gihugu kugeza ubu twageze kuva Repubulika yanajyaho washatse kugira ngo arekure ubutegetsi. Bose babarekoraga ari uko bavanywe ku ngufu. Nta washatse kugira ngo abuzeho manda ye ngo irangire avuga ati ndagiye. Nabyandi bavuga mu Rwanda ngo akabuga afashe ku ngoma kayekwa aho gacitse. Nuko nabo bakoraga nk'abandi bose. Bavuze bati Kayibanda uko yavuyeho bamuvanyeho ku ngufu. Icyo gihe ntabwo nsubira mu mateka uko byagenze. Ibyo ni ibintu bizwi, nta bintu byo guhisha. Voilà. Habyarimana nawe muribuka ubwo avuga ati aba banyarwanda muri hanze mugume, ntabwo igihugu cyacu ni gitoya, ntabwo mwese mwakurwa muri iki gihugu. Iyo ni imvugo, ntabwo ari imvugo y'umukuru w'igihugu. Ni kimwe mu bintu kumva ko ubutegetsi bwari bw'icyo gihe bashakaga gukomeza gutegeka ubutegetsi kubugumaho, bakiyongeza za manda, bikajyaho mu buryo bunyuranyije n'amategeko bishyiriyeho
bishyiriyeho ngwitwa ngo ni za constitution bishyiriyeho ariko bakazica bakica za constitution zose zagiyeho mu Rwanda nta nimwe yigeze yubahirizwa uko yari yarashyizweho, nta nimwe. Ibyo rero ni abaperezida bacu kuva bajyaho kugeza ubu bayoboye igihugu nk'abantu. Aho rero niho bwa bwami bakomeje system, twakomeje abanyarwanda bose muri system zose twakomeje system nk'ingoma ya cyane, noneho ubundi rugero rufatika ni ishyaka rimwe bwiteka ryayoboye igihugu rimwe gusa, donc kandi bwitwa ngo turi muri repubulika. Ishyaka Parme Hutu nibyo ryayoboye repubulika ya mbere, iya kabiri iyoborwa na Emerende Rukumbi, niko bavuga ko ishyaka rimwe Rukumbi rwose yo bavuga ko uvuka uri muri Muvumo. Umva nk'icyo ni ubwami muri repubulika. Ubu rero nabwo kuva FPR nabwo turabizi neza n'amashyaka ariho mu Rwanda biravugwa, kandi n'ibyo niko bimeze mu Rwanda. Tuzi ko akora mu butegetsi, akorera mu butegetsi bwa FPR Inkotanyi. Ibyo ni Nyarwanda wese abona kandi azi. Noneho rero aho ngaho ukumva ko mu by'ukuri koko repubulika yacu ntabwo ari repubulika. Urebye ni ubwami, nibyo nita ni ubwami muri repubulika. Kuva repubulika yagiye yitwa ko ari repubulika, ntabwo ari repubulika nyayo rwose. Niho rero ikindi kintu icyo ni ikintu kigaragaza neza ko nibyo yavuga nti ya myumvire ya kera y'ingoma ya cyari y'ingoma ya cyari tugifite, tugomba kureba ukuntu twakunga iyo buryo bwo kuyobora igihugu mu buryo bwa cyami na repubulika twazaniwe n'abanyamahanga n'abazungu, tukareba ukuntu tubyunga noneho kugira ngo tubone repubulika noneho nshyashya. Indi repubulika nyita muri iyi nyandiko numvuga ko ari repubulika yunze ubumwe y'u Rwanda rwiyunze. Ndaje mukatu bigere rero nari tubigeraho mu kanya, ariko mbere yo kwinjira muri iyo ngingo nagira ngo mu kanya yaruvuze iti birasaba guhindura imitekerereze n'uburyo twumva ibintu mu mitima yacu no mu bwenge bwacu. Ariko iyo urebye mu Kinyarwanda, wenda kandi ukabaza naribuka baze nyuma, ariko kugira ngo ntaze kwibagirwa, iyo urebye uburyo Abanyarwanda twumva ikintu cyitwa umutware, umutegetsi, ndetse mu Rwanda bavuga ngo ni ubuyobozi, ukumva ukuntu tubyumva mu myumvire yacu rwose, muri notre subconscient, mu bwenge bwacu no mu myumvire yacu, ugasanga ko umutegetsi ni wa muntu nyagutinywa, ibyo avuze ni yego nyakubahwa, nta kindi kintu wongeraho. Ushobora kumubwira uti nyamara bigize gute, kubera ko ndetse ubu wikanga ko uramutse ugize ikintu uvuga wasanga uhagiriye ingorane, ndetse zakuviramo kenshi n'ibyo yafunzwe ukaba wanahasiga ubuzima. Uko kuntu nyine bavuga mu kanya ubutegetsi bwagiye busimbana, bwagiye butsindagira iyo mitekerereze mu bantu ko umuturage agomba kumvira gusa, nta gukopfora, nta gusepura. Ingero ziragaragara cyane. Ubwanya avuga ibyerekeye Damange yatangiye kubaza ibibazo ibi n'ibi mu munyururu ukomeye muri bose turimo tugenderaho, Kizito Mihigo atangiye kubabwira uburyo bushya iyo yumva ubwigenge bwagombye kugenda, aho ari Imana imukomeze, aho ari iruhande rwayo. Icyo kintu urumva iyo myumvire y'Abanyarwanda, ubwo twumva ubutegetsi cyangwa twumva umutegetsi, urumva muzashobora kuyihangamura mukayihindura ku buryo iyo ubutegetsi bucya murimo kubona buzashoboka mu gihugu cyacu. Rwose ndabyizeye cyane kubera ko nibyo nkubwira. Iyo urebye usubije amaso inyuma gatoya mu myaka nk'itanu ishize cyangwa 7 gutyo, ubu ni ibintu biri kugenda biza kubera ko uretse no hanze y'Abanyarwanda bari hanze bafite ubwisanzure ubwisanzure no kuvuga icyo bashaka mu bihugu byateye imbere muri demokarasi. No mu Rwanda ubona ko Abanyarwanda batangiye, ntabwo mvuga ngo ni Abanyarwanda bose cyangwa se ni benshi, ariko ubona ko biri kuza kandi ubona n'ubutegetsi nubwo Abanyarwanda turi hanze tubona neza, ariko ubona ko gahoro biri kuza. Kuko uko bimeze, dufata urugero, dufata ingero zifatika nk'ubu urebye nka Karasira, uko Karasira uburyo avuga n'ibiganiro agiye akora kenshi cyane, wumva ko kandi birahita Abanyarwanda barabyumva.
arabyumva nyuma ya Kizito nyuma ya ariko Kizito byamuviremo kwirukanwa ibyo bwa mu kanya Karasira yarirukanwa ku kazi Ivona Damange byamugize arafunze Kizito yarafuye Madame Victoire Ingabire ujya wumva munyapolitike uza imyaka yamaze mu nyururu abitwa ba Mushayidi byo Mushayidi uzaho bari babakatiye burundu iyo minduka kandi kwa nshaka kujya n'intambwe imwe ubundi dukomeze ese urabona guhindura ibintu mu Rwanda amaraso tongeye kumeneka kuko bishoboka bwana arize musomesha cyane rwose ibyo ndabyemera cyane kubera ko niho mbere yuko subiza kukabaza n'ibyo kuko ibyo ruvuze kuko nkije muri iyi mpinduka mvuga ko y'ubwiyunge n'ubwisanzure yatangiye cyane mu mwaka wa 2010 niho mbihera cyane rwose kubera Kizito Mihigo ubwabyo reka nkwereke ubwabyo nk'ibona kugira ngo leta yemerere Kizito gukora umushinga w'ubwiyunge ikamushyigikira ikamuha amafaranga ngo akore iyi association yayishinge kandi bafite komisiyo y'igihugu y'ubwiyunge nyakuri iyo ni ikintu kuko ubundi bashobora no kuvuga bati dufite komisiyo y'igihugu ujye mu mwanya wa komisiyo y'ubwiyunge dufite noneho uvuga ubwiyunge muri komisiyo yacu ariko yashize association uretse gato no kugira ngo wumve aho niho mbihera cyane kuko rero kuba baramwemereye agakora ibiganiro akajya muri gereza akajya abaturage akarimba izo ndimo zigahita zahise n'ubu zidufasha cyane mu guhindura imitima yacu ko impinduka mvuga agiye niyo ngiyo ntabwo ari ukuvuga ngo ni uguhindura ubutegetsi no ni uguhindura imitima yacu n'ibitekerezo no mu mitwe yacu guhindura imitima abanyarwanda ntabwo bavuga ko ubwiyunge Kizito yigishije ntacyo bwabamariye aho twaba tugiye kuba abantu tugaya ibintu byose ntabwo bavuga ko yego reka muri mbere bwo dukomeze tubanze twakire umugenzi wacu uri mu Rwanda rwiriya akora ko aturutse kure yaje yirukanka ashobora kuba arimo yahagira namusega abaze ashira impumu bwana France kamye bagisha mwiri hakurya iyo ngiyo muri Canada mu Rwanda bw'iyo ngiyo fungura mikoro mukomere Cécile na Loisi mukomere turaho mukomere turagusuje naje nyeranyereza nizere ko iwanyu aho ngaho namutangiye kuza akazuba gatangiye kuva inahatangiye gucyuha nubwo ngewe nk'umuntu ushaje ugenda bimo kunkoraho iyo mvuye mu twate n'iminyeri ubukonje bwanjye none ubwo haje bushyuhe birahinduka mbere nayo mu muhamu ndahumeka nabi ariko ndimo ndagerageza birimo biroroha nta kibazo Imana ishimwe nizere ko iwanyu ngo n'akazuba karimo kaza boroboro cyangwa naho karahagera akazuba karahari cyane n'akazuba kava gaturutse iriya mu Rwanda rwa kera niko kaza kakadushyushya naho ubundi hano akino ko n'ubundi bwoko reka dukomeze ikintu cyacu aho dusangiye nizere ko uri bushobore gukomeza ya twembi nagira maze ubwa nyuma akabazo kandi kugira ngo muhe umwanya wenda natubijana mu kanya kuko uko agenda avuga ibintu bigenda bizamuka utundi tubazo mu bafite bwana Louise Musomesha aravuze ati kubona leta y'u Rwanda nka FPR ibona FPR tubivuga ngo gutyo mu by'ukuri kubera ngiye birajya amashyaka ari mu Rwanda yandi ngo 10 nangahe byose yibumbiye muri forum nje mu hano tandukanye n'abantu twatwimbuye muri muvoma kanya muganda Louise yavuze mu kanya agisibe cy'umuganiro uyu munsi ati kubona ubutegetsi bw'u Rwanda bwemerera umuntu akizomye kugira ngo ashinge KMP ni ibintu bigaragaza ko nyine ngo bwari butangiye kwemera ko ngo habaho ibintu byo kuganira ku bwinge ku bundi buryo ariko ngiye ntekereza ko ibyamubayeho nyuma ahubwo byerekana ko ubutegetsi bw'u Rwanda butari bugiteguye kubera ko bwari buzi ko murebe ikintu cyitwa nka ibuka ukuntu yavutse mu by'ukuri yavutse rwose ifite umugambi mwiza cyane wo kugira ngo bibuke abantu bazize jenoside yakorewe abatutsi rwose ariko igerageza no kububaka inabazamura aho bitangiye no kugaragara ko FPR idashaka ko abanyarwanda biyubaka ngo bajye bahora mu kintu bita bashaka bahora mu kintu cyitwa bageza kugira perpetual mourning ni kuvuga
guhora urira buri gihe wumva ko jenoside yabaye nk'ejo mu gitondo kugira ngo bahore bakomera mu nkovu zose zihore ziva buri gihe buri munsi he kugira ubwo cyo gisebe reka tukivure no gihinduka inkovu tuzamuke uyu utangiye kugira gutyo oya urimo kubabangamira ubutegetsi bwabo ibukoze ko nabo baza bayirekipera bayikorera ikigo cyabo ngerekeza ko zayibuka za senerije n'indi miryango myinshi cyane za farge n'imiryango myinshi cyane buriya ifasha abari abatutsi ngerekeza ko nabo bariho bavuga bati uyu nawe naza ari bukore nko mu rwego rwa FPR kuko n'ubundi iyo gahunda y'ubwingo n'ubwiyunge yari iriho ariko bavuga ati nawe naza atwunganire akore nk'uko twe tubishaka bimunaniye nyine atangiye kuvuga noneho ubwiyunge atangiye kuvuga nyine ubwiyunge nyakuri batoya urenze umurongo uko bamugenje simbisubiramo mwari bose ahubwo ndabona ahubwo bwana Ruzi ubwo uvuga ngo leta y'u Rwanda ahubwo yari yiteguye kumva abantu nka Kizito oya mwe muratari byo ngiye ntabwo ariko navuze betse abanze wenda François sinzi niba ari ikibazo kwazo wazo gasubize noneho tubaze gusubira aho ngaba hanagira ngo byumvikane neza aho no kugira ngo byumvikane neza iyi mpinduka mvuga nongere mbisubira mvuga ko yatangiye icyo gihe ariko kuri Kizito duka dufate kuri Kizito nicyo gikorwa mvuga nti bari bafite komisiyo nuko waruvuze izindi za association za ibukaza ntabwo ari kimwe wige kunuza reka tujye izo za association birazwi neza ko zikorera mu ntuza zikorana na FP za association z'uvuye za ibukaza za kanerije izo ni za association ni za komisiyo zikorera muri FP ariko Kizito Mihigo yagiye ashinga association bazi neza ko ari KMP Fondation Kizito Mihigo bazi neza ko iyo ntuza atari ntuza ni mu gitabo cye yababwira yabivuze ko yabivuze yakoraga mu bwigenge bwe noneho bashaka kumukoresha nk'uko ubivuze akanga ibyo byarabaye kugira ko aho yageze aho nyine agira muri ubwiyunge nyabwo noneho bwuzuye ariko uko yagiye agenda gahoro gahoro yakoze mu bwigenge ntabwo twavuga ngo kitogeze akorana na FPR ntaho bigaragarira ko ntabwo tereko kubyitiranya na za kanerije na za senerije na za ibuka na za n'izindi KMP rwose icyo kintu ni noneho rero nyine ahubwo wageze aho ngaho uti bageze aho nyine noneho bagira mu cyanda kandi aho iya ndirimbo hasohoye iya ndirimbo yo noneho hajyaga nuza aho ngaho ndi kumwe nawe aho ngaho ndi kumwe nawe ariko ubwabyo igikorwa cyabaye ni CKFT ni ikintu cyabayeho nubwo FPR yaba yatabishakaga ariko byarabaye ariko ni igikorwa cyabaye kandi mu buryo bw'ubwigenge bwuzuye bwa Kizito Mihigo nyuma rero noneho n'ibyakurikiyeho nyuma nabyo tubaza kwivugaho ariko icyo kintu ni ikintu tutagomba kwibagirwa ko cyabayeho abanyarwanda babo bigishijwe ubwiyunge na Kizito Mihigo barahari ni benshi n'abantu bari byita ko ya KMP ari fondasiyo y'inzu y'amahoro yatwubakiye niko mbyita mu mushinga wanjye w'ubwiyunge nakoze rwose nabi kandi ndabishimangira neza iyo ni fondasiyo ntaho izajya irahari kandi yashingiwe mu gihugu icyo ni igikorwa tutashobora kuvuga ngo ntabwo cyakorewe mu gihugu ngo cyakorewe hanze nubwo FPR uvuga uti ubutegetsi bwari buriho hari bimwe batemeraga mpuza ariko byakorewe aho barabireka birakora nubwo hari imwe ya profisemo yanyinuza ubutegetsi bwari burihuza ariko bya profisi n'abandi batari muri FPR batemera FPR icyo kintu rero ni ikintu rwose cyo tukibuka ni igikorwa bivara nabamideye aho ngaho rero mbere rero ku kiganiro nyine wenda mbere kugira ngo tujye kuyangingo avuga yerekeye uko ubwo butegetsi wumva bwazatanga ihumure mu Rwanda niko nabyita aho wumva abantu batongera kwicana cyangwa se ngo bakore cyangwa se ngo bagendere kuyangirwa amoko uko buzaba busura uko byo kuba bwubatse buri structure reka nemve niba François Munyabagisha we hari icyo bitekerezaho kuko tumuza kuvuga mu kanya hanyuma dukomeze bwana François Munyabagisha we hari icyo bitekerezaho kubyo bwana musomesha yaramaze kuvuga mu magambo avunaguye ariko mu magambo avunaguye wenda icyo nakongeraho ko ibyo yavuze mu mwanya atarabisobanura numvaga mpize imishyitsi ariko ibyo amaze gusobanura numvise bijya mu aho nanjye byumva gusa icyo nakongeraho ni uko
imbuto Kizito yazanye njye uko mbyumva uko mbibona FPR buriya butegetsi iriya regime sinzi ukuntu nabyita sinzi umuntu nabyita ubutegetsi nabyo ni ikindi kiganiro tuzakora bo bamufata nemeza ko numva nako ni ibintu bigaragara ko bumvaga ko ari umuntu babonye iturufu bagiye kumukoresha ko agiye kubafasha gukora ubwiyunge nk'uko bo babwumva kandi ubwiyunge bwo babwumva ntabwo ari ubwiyunge nyakuri ubwiyunge ni ikintu cy'igikoresho bashaka ni nk'umwambaro bashaka kwambara kugira ngo ariko bakomeze bahonye bice abo bashaka kwica bikiza abo bashaka kwica bakomeze ubutegetsi bwabo ariko babeshya abantu barimo barunga abantu ariko mu by'ukuri batabunga ahubwo babafasha ubwabo kumarana kuko ibyo bivugira iyo mera amadisikuru bakora cyangwa se inyigisho batanga mu izo bese mu biterane mu biganiro byitwa by'ubwiyunge usanga barimo mu by'ukuri kubiba ubutatane barimo bangisha abanyarwanda bamwe bakabangisha abandi none ugasanga bamwe barabibamo nanone kwipfobya ubona nk'iyo ufashe urugero rusanzwe ruvugwa cyane ivuze ngo abana ngo ntibasabe imbabazi z'ibyaha byabase cyangwa se ngo nabo basabe imbabazi byakozwe ngo n'ubwoko bwabo urumva icyo kintu utangiye kuvuga ngo abantu ntibasaba imbabazi z'ubwoko bwabo ubwo se uba urimo ubabwira ngo kino n'abandi noneho nabo ngo ntibasabwe imbabazi ngo kubera ubwoko bwabo ubwo urumva ntabwo uba urimo wunga abantu na gato noneho ni mw'iyo rero mw'iyo politiki niyo bibwiraga ko Kizito azajyamo Kizito agezemo ariko nge hari akantu nasomye mu gitabo cye aho yavuga ngo mbere yari ashyigikiye 100% ubutegetsi bw'abatutsi bwa FPR ariko nyuma arahinduka ni ukuvuga ngo hari abantu benshi b'abacikacumu bashyigikiye ubutegetsi 100% bwa FPR kubera iki kubera ibyo banyuzemo naho ngaho bariho ariko agezemo we agira iyo mpano aza kuza kuvuga ubwiyunge abwereka abantu abuha iyo mbuto y'ubwiyunge ayitera mu banyarwanda mu mashuri ayitera muri prison icyo ni ikintu kiriho aho rero ngahuza na Aloyizi rwose ibyo avuga ko urwo rubuto rurahari rwagiyeho FPR itarushaka ariko niba wenda tubyita imana abemera imana muvuge muti ni imana yakoze ku buryo Kizito yivana mu nzara za bariya bicanyi njyewe nuko mbivuga rwose mujye mumbabarira kuko baricana ntabwo ari ibintu mpimbano ni ibintu bigaragara utabibona mbabare azihangane ategeze wenda bizagera igihe imana ibimwereka noneho kubona yivana mu nzara zabo wagakomeza akabiba imbuto akaririmba ubwiyunge akanarenga u Rwanda akarenga abanyarwanda akashaka umuntu akabiba imbuto y'ubumuntu akava mu Rwanda akajya muri Kongo akabwira abanyekongo ati turi abavandimwe ni ikintu gitanga icyizere gikomeye ariko nanone tukamenya yuko muri ADN ya FPR buriya butegetsi dufite muri ADN yabwo ntabwo ari ubumuntu nta bumuntu burimo ni ikinyoma ni ukwicana kuko twibagirwa ko bava iriya regime iva ku gisirikare iki gisirikare cy'ikinyeshyamba mu gisirikare mu ishyamba ntabwo bize kubungabunga ubuzima bw'umuntu ntabwo bize guhumeka ubumuntu nta Bibiliya bize ntabwo bitwarazaga Bibiliya intwaro yabo ntabwo yari Bibiliya intwaro yabo yari imbunda amasasu ibyo bimara iki birica ntabwo byubaka ntabwo bivura birica baza bica batangiye kwica bakiri no mu nkambi zabo kuko abanyarwanda babagannye barabishe bagiye babombera bakabica
ibyo si amabanga. Bahera noneho nabo ubwabo abavuga bati kwica ntabwo ari byiza, barabishe. Ngabo ba Rwigema, ngabo ba Bunyenyezi, abari barize bakoreshaga mu bitekerezo, bumvaga bavuga bati mva turitwaza iyi mijugujugu ariko ntabwo tuzica abantu kugira ngo bare abantu bafite imbunda mu Rwanda, kuko nabyo ubutegetsi bwa Habyarimana nabwo mu bwite n'ubutegetsi, ariko ngewe nabwita ubutegetsi nabwo ni cya kimwe. Noneho bari bati reka tubakange tugende tuzabona uburyo tuganira nabo. Agatsiko ka FPR k'intagondwa zo muri FPR kati oya muvuge muvoya. Ba Fred Rwigema barapfuye, sibo bonyine, hari benshi bagiye bicwa kurinda bageze ku butegetsi, na nyuma y'ubutegetsi barakicwa. Bivuga ngo muri ADN ya FPR harimo parti harimo za koromodome z'ubwicanyi, ariko hakaba n'abandi bantu, nicyo kitera ikijijo, kuko harimo abandi bantu beza. Nk'uko na mbere hari aba ba Kagame, hakaba na Rwigema. Rwigema yari umuntu double, uko babitubwira, uko dukurikirana, yari umuntu mwiza. Ariko hakaba na Kagame, wowe wumvaga ko ibintu kugira ngo batsinde urugamba bafate ubutegetsi bagomba kwica. Ariko iya ADN ntabwo ituruka kuri Kagame. Nidusubira mu mateka y'u Rwanda kuva kera kose, umwami yavanwaho yasimburaga undi ari uko wundi apfuye. Apfuye atari ukuvuga ngo ari ngo apfuye rw'ikirago, yishwe. Hari umuco bavuga ngo baramusukiraga. Gusukira iyo bakubwiye ukuntu byakorwaga, baramunyweshaga. Iyo bakubwiye ukuntu byakorwaga n'ubwo biteye ubwoba. Iyo babikubwiye urababwira uvuga ntibishoboka. Noneho rero wibaze uwo muco watereye kera, noneho ukuntu bagiye noneho wajyaga gushaka wenda nko buriya byo vuga ngo baragura igihugu, aho bajyaga bagurira hose baricaga, ni ukwica. Hari ADN rero, ADN yajya dukurikirana yageze no muri FPR. Noneho nkavuga nimba ibintu ba Kizito baraje, aba Bayinamage baraje, ba Aloys baraje, hago ibintu tugomba kubona uburyo bwo kugira ngo ibyo bintu iyo nzigo birangire. Noneho kuko turi mu butegetsi bw'igisuti, umuzi dufite n'ubutegetsi bw'igisuti, bitandukanye n'ibyo abantu bakunze kuvuga ngo ubutegetsi bw'igitugu. Igitugu si kibi, ntabwo ari kibi igihe cyose, ariko igisuti cyo ni igihe cyose. Bitandukaniye, igitugu dushobora guterana intugu ariko nta muntu uzica undi ngo nuko yamuteye urutugu. Igitugu iyo tugiye mu kiliziya, mu by'ukuri hari igitugu, kuko amayobera hari. Ibyo padiri atubwira ntabwo tujya kudiskuta nawe, ntabwo tujya kujya impaka nawe. Aratubwira ati ngihugu uko bimeze, ni amayobera mugomba kubyemera. Hano mu kiliziya yanjye ni uko bigenda, niba wowe utabyemera gutyo sohoka, ariko nta kwica. Nujya mu musigiti ukagenda wambaye inkweto bazagusohora. Niba pfukama gusenga bakubita agahanga hasi wowe ntubikore, bazakubwira bati kafiri hanze. N'igitugu nutangira kubabwira ngo ariko ibyo bintu byanyu ngo reka twica tuganira, we bazakubwira bati nta biganiro hano yewe, ahubwo bazagufatira n'ifatwa ngo harya ngo babyitwa ifatwa. Nibyo ni igitugu. Ariko igisuti cyo rero, igisuti cyo nuko ntabwo bavuga ngo muraganira, barakubwira bati urakora ibyo dushaka gukora, nutabikora turakwica. Babibwiye Kizito, bamutumyeho bamakuza abandi bose, baramubwira bati urakora ibyacu tukubwira gukora, niwanga turakwica. Baramwica. Ejo bundi babibwiye Idamange, bamutumaho Minisitiri Bamporiki, bati genda mubwire aceceke, nadaceceka turamwica. Mwarabibonye ko umupango wo kumwica bari bawupanze. Byagenze bite? Ese niba bagize umutima wo kutamwica, cyangwa n'Imana yamana bamwe tubona ukundi abandi bakayibona ukundi? Kunjye nemeza ko uko mbona Imana nakwemeza ko atari ko mwebwe muyibona, kuko mwebwe mushobora kujya ku cyumweru mukajya gusenga mugakora ikimenyetso cy'umusaraba, nibyo
nibyo ndabyemera ariko ngewe ntabwo ariko nyibona kuko iyo mana abazungu batuzaniye njye ntabwo nemera ko ari iyo mana ko ari imana nemera ko ariko rero bwana Francis Kabanyamurenge mutubabarire udusigaje iminota 28 gusa kandi mwibuke ko ku ntego kugira ngo tuzaza kurengera ahubwo ngo twazavuga ko ubutaha ariko aragira ngo no muri kano kanya niba ururangira igitekerezo cyawe mwe umwanya Aloyizi musomesha rwose iminota nk'itanu adusobanurire noneho ibyo byose mu dusobanurira byerekeranye n'igisuti n'ubutegetsi bwaje gusimbura amateka yacu twavuze ntabwo tugarukaho. Ese Bwana Aloyizi musomesha muri aya mushinga wawe watanze washyize ahagaragara werekeza abanyarwanda ubona ubutegetsi buzajya busimburanwa bute buzajya bujyaho bute buryo bufatika nibwo mu kuvuga kugira ngo twumve ubutegetsi buzajyaho bubereye abanyarwanda buzashobora kubayobora bugendera mu bwiyunge mu mahoro no mu bwiyunge nyakuri. Bwana Aloyizi musomesha ngo dusobanurire amagambo avunaguye hanyuma tujye ikintu tubyumva n'ibitekerezo ijambo ni ryawe. Urakoze Celestine ntabwo nahita njya aho ngaho nabanza nkajya mbere yaho yuko ubwo butegetsi bujyaho nako nicyo naje bwajyaho bute nyine kuko ahubwo aho ngaho ahantu hakomeye aho ngaho wibaza n'icyo abantu bose n'ubu ngubu abantu twese twibaza ni ukuntu ubutegetsi bwasimburana nta maraso amenetse bigeze kwivuga mu ntangiriro rwose utangiza nta maraso amenetse kuko icyo kintu nicyo kintu abanyarwanda tugombye kwigaho ubundi uko bwajyaho icyo ntakisubiza nyuma ariko ni uburyo nabisubiza nyuma ni uko na sisitemu nshyashya yajyaho yo ndabifite kuko ndabifite wa mugani hari ibitekerezo nabyanditse kandi nzakomeza mbyandike ariko mbere y'uko ubutegetsi bujya bushyaho bwasimburana byagenda gute kugira ngo abanyarwanda tugomba kubitekerezaho cyane tukajya tujya mu by'ibiganiro gusa ariko ku buryo abanyarwanda dushobora nkuko ukurikije nk'ibyo France amaze kuvuga ubutegetsi buriho uko buteye n'ubutegetsi dushaka ko bwajyaho ariko mbere y'uko bwajyaho bwasimburana bite nta maraso amenetse. Icyo kintu ni ikintu gikomeye nuko nta maraso agomba kongera kumeneka mu gihugu cyacu gute nicyo kibazo umunyarwanda wese agombye kwibaza kandi agashakisha umutwe akameneka umutwe agakoresha umutwe agakoresha umutima we agatekereza apana kuvuga gusa none urabona bishoboka nyine gute hari itegezo bifiteho bigaragara bifatika ntabwo sikubwira ngo ni wa mugani ngo ni magique nzanye n'icyo byose ariko ikintu nicyo nahereye ni iyi nyandiko yanjye mpamvu nyita impinduka y'ubwiyunge nyakuri ubwisanzure ubwigenge busesuye n'ubwisanzure mu banyarwanda ni ahangaha ni ukugira ngo abanyarwanda ubwacu kugira ngo nubwo butegetsi busimbura n'abanyarwanda bazabujyaho bajya mu butegetsi bushyashya ntabwo wajya mu butegetsi bushyashya utarahinduka nawe ubwawe utarahinduka niba ugifite ibitekerezo n'imijinya n'inzangano ugifite zo kuba udashobora guhinduka wowe ubwawe ugiye ubutegetsi bwajyaho bwamera nk'ubundi butegetsi bwose bwagiye bubaho naho ngaho rero abanyarwanda tugomba kumvira nk'ibi bitekerezo nk'ibi ngo nk'uko Francois amaze kwisobanura niba tuzi ubutegetsi buriho ubu ngubu tukaba tuzi n'ubwabahozeho na mbere hose byagenda gute kugira ngo abo bantu bahinduke byagenda bite kugira ngo bahindure imyumvire bahindure mu mutwe bahindure imitima ni gute hari abantu ingingo imwe navuga ni inge yakubera ko tuba dufite igihe gitoya ni abantu babashyigikiye ubutegetsi nk'uko nguko bazi neza ubwo ibyo ubutegetsi bukora aba banyarwanda barahari ni benshi barahari urabona nk'ubu dufite ibimenyetso ndavuga ikintu kimwe gusa kimwe ku bigerekeranye n'ukuntu ibintu bishobora guhinduka kimwe cyerekeranye n'ubuhunzi inama y'ubundi yaravuze ati barambwiye ngo bampa ibyangombwa bamuhagarara ibyangombwa kugira ngo ave mu gihugu ahunge nagira ngo iyo mvuga mwibuke ko yavuze ati ntabwo iki gihugu nzakivamo mugereranye rero na Kizito bafatiye ku mupaka ahunga baturahunga bajya hehe bamubuza guhunga urumva ibyo bikorwa mu nyuma y'umwaka umwe noneho undi munyarwanda we avuga ati ngewe ntabwo nzakivamo
iki gihugu ntabwo nakivamo, sinzakivamo. Bivuze iki? Icyo ngicyo ni ukuvuga ko umunyarwanda wese ndavuga ari umutegetsi uri mu butegetsi, aho ngaho ari n'utugusha yagombye kuvuga ati hari abanyarwanda batagishaka no guhunga. Ikintu cyo gutekerezaho, nubwo twamuha amafaranga, nubwo twamuha ibyangombwa, turamubwira ati ahunge, turamwereka inzira ngo yihunge, ariko aranga. Icyumva ni ikintu umuntu wese yagombye, n'abantu bari mu butegetsi bagombye kumva ati abanyarwanda ntibagishaka no guhunga, ntibagishaka no kuva mu gihugu. Ni ukuvuga ko aho ngaho ni ikintu cyagombye kubakora ku mutima no mu mutwe, bakavuga bati bigende bite. Niyo abanyarwanda bemera kuzajya bavuga ahangaha, bakajya bavuga, ejo hakaza undi akavuga, bagombye kwitekereza ibyo ngibyo. Wamurikira umunyamakuru Cecile? Ndakurikirana cyane ko ni ukugira ngo wumve iyo ngingo. Urabona rwose nibyo rwose, ukurikije nyine iyo mitekerereze yawe nuko kurimo kumva ibintu, urabona ikintu bita revolution muri rusange, pa revolution nk'irabaye muri 1959 tuga mu Rwanda, ko bigaragara ko ari ibintu ikintu bita revolution. Wenda mwadufasha kugira dusobanura abumva radio mu cyo ubundi yavuze ngo revolution ni iki. Urabona muri gihugu cyacu ikintu cyitwa revolution ikozwe n'abaturage ishoboka, ukurikije nongere nsubire kujya mu kanya Franco Mego ngeze aradusobanuriye, ukurikije ikintu cyitwa igisuti gihari, ikintu cyitwa ubugome buhari, ikintu cyitwa ahantu inzego zishinzwe z'umutekano mu by'ukuri ahubwo zishinzwe kwica abantu. Urabona ikintu cyitwa revolution ikoze n'abaturage koko ishoboka muri cya gihugu cyacu. Bwana Aloys Musomesha, si y'abaturage gusa, ni y'abanyarwanda twese. Revolution mvuga ngiye ntabwo ari revolution nk'iyo abantu uko babyumva. Nijye nakubwiye ni revolution morale. Ni revolution ni utari cyane ko bayitaga revolution. Oya no. Wimbwira rwose cyane cyenda nakubwiye ntagira iki kiganiro, navuze nsobanura neza ukuntu revolution ko byagenze mu 1961 atari revolution nyayo, kubera ko itashoboye kwibohora inyirwamo za politiki inyabutatu nyirwamo. Icyo nicyo kintu cya betse ndangiza, kuko turazi ko ubutegetsi bwagiyeho bwose, nabivuze mu gice cya mbere, ntagira n'ibyo byose. Nicyo ko tugomba kumva neza ko icyo kintu niba niyo revolution nita revolution nyayo, niyo kumva icyo kintu cyerekeranye n'ingirwamoko z'abahutu n'abatutsi batwa, abantu bacyumva neza ko kugeza ubu ngubu igihe tugeze mu mwaka w'2024 bacyumva neza ko iyo nyabutatu ngirwamoko ari amoko mu by'ukuri. Icyo gihe nta revolution ishoboka. Ntabwo mu mutwe wawe bacyafunze cyane, bikomeye cyane, bikomere. Aho ngaho niho tugomba guhera, kubera ko ubutegetsi buriho budakora jenoside yabaye. None se Bwana Musomesha, niyo urebye ibitekerezo bya Kizito Mihigo, we aravuga rwose karemati, ngewe ndi umucika cumu wa jenoside yakorewe abatutsi. Ibyo azwa ni umututsi uko abyemera. Ukareba uburyo we abona ibintu, abona abantu bari bakwiye kubana, kavuga ati ariko ako kabaro kanjye ntikazambuze kumva kabaro kundi muntu. Atariko hari abandi bantu bazize iri teretwe jenoside, mu ndirimbo y'igisobanuro cy'urupfu murayibuka ari no yazize. None se urabona waba ari umututsi, mu ko ari umututsi koko, ndumva ari umuhutu, ndumva ari umuhutu, ariko akagira ibintu cyitwa wenda na Bwana Jambo Bwana Francois Munyabagisha akiyumvamo ko ari umuntu mbere yuko umututsi, kuba ndi umunyarwanda igibanzizwa ndi umuntu. Urabona se umuntu ufite imyumvire nk'iyo ngiyo, we ngo nuko atumva ngo nuko acyumva ko ari umututsi, we atatuma koko mu Rwanda abantu babana neza. Erega naho ngaho ariko mbabarire unsubiza icyo kibazo cyane kuko kandi ndabona kuzamura agatoki wenda hitamo ntabwo nkinda guse. Nagira ngo ufate kuva Kizito yapfa kugeza ubu ngubu ibintu bimaze kuba, mujye mukurikira abanyarwanda bari hanze ahangaha, ukurikire uru rubyiruko, abanyarwanda twita ko ari urubyiruko, mukurikire ukuntu bavuga kubyerekeye abantu babyita ko ari abatutsi cyangwa ko ari abahutu, kubera ko ariko byaba, ariko mu by'ukuri mu mikorere yabo na Kizito Mihigo ntabwo mu mikorere y'ukuntu ibyo yakoraga ntabwo yabikoraga nk'umuntu cyangwa nk'umututsi. Nimwe mu mwita umututsi, hari ukuntu abantu bita abandi ngo ni abatutsi cyangwa ni abahutu, ariko abo bantu mu by'ukuri
nubwo babyita ko ari abatutsi ariko mu by'imikorere yabo atari bo, kubera ko bakabyita kubera ko ariko byamenyereye ariko byitwa imirire, kubera ko imikorere ye itandukanye n'iyuko na wa muhutu wagiye kwica abatutsi, na wa muhutu wica abatutsi ngo ni inzoka, no, cyangwa se wa mututsi wita abahutu za prejuje n'icyo gihugu. We ntabyo bafite, abifata kubera ko byagiye kumva ngo haba mu Rwanda ngo habamo n'abatutsi, ariko mu by'ukuri atari we, mu by'ukuri atari we, ahubwo ari abantu bamwitaho. Urankurikira? Iyo reka urugero ngendageza aho ngaho, fata aba bajeni bari hanze aha ngaha, bari abatubona rwose kuri za YouTube bo hanze, urubyiruko ruri muri sosiyete sivile, ntufate abari mu mashyaka, ntufate abari mu mashyaka ko baba mu mashyaka ko barabiki, ariko abatari mu mashyaka ya politiki, urubyiruko, abanyarwanda uko wumva ubavuga, wumva bafite imvugo koko yo kumva ko ari abatutsi cyangwa ko ari abahutu? No, wumva ari abanyarwanda rwose, ku buryo nta kintu yakurebaho wowe uri umuhutu ngo akubwira ati agufiteho uzangana uri kuri umuhutu, barabirenze, ntabyo n'abatabifite. Nakumva rero ni imyumvire Kizito yabikoze cyane, yakoze akazi kanini, n'ibyo abantu babyumva, nuko twamenyereye kumva izo mvugo z'abahutu n'abatutsi, ariko hari abanyarwanda mwita ko ari abahutu, mwita ko ari abatutsi, bo batitwara gihutu cyangwa gitutsi. Naho mpagarariye. Urakoze. Nuko nanze kuzamura ikindi kiganiro nuko nagira ngo na minota dushirana, ndavuga noneho niba ryo ufite gahunda ya ndi umunyarwanda nk'ariyo mu Rwanda ivuga niba ngombwa tuzagaruka mu dose mu cyumweru gitaha, dufite igihe ntimugire ikibazo, ariko tujye tumenye ukuntu dukoresha igihe cyacu ku buryo bwiza buboneye, tudatinze cyane mu magambo rwose. Dusigaye 15 ubu ngubu jambi babwiye ko dusigaye 15 kwa ikiganiro. Nagira ngo noneho nabonaga François zamura gatoki cyane agira ikishaka kugira cyane bivugaho. Ese bwana François Munyabagisha wowe kwiyo ngingo yo kubona ubutegetsi bwasimbura kiriya gisubizo yavuga mu kanya, kandi bugabusimbura nta maraso amenetse, wowe ubona bishoboka gahenda gute bwana François Munyabagisha? Igisubizo cyanjye biringora kugusubiza uko bamwe ngo hasiga minota 15 kandi ngiye oui 15 reka njageze kugusubiza mu minota 5. Okay, byashoboka bite gusimbura igisuti nta maraso amenetse? Gusimbura igisuti ubwabyo kugira ngo kiveho bitangirira aho ngaho nyine ko nta maraso agomba kumeneka, kuko amaraso amenetse ugiye nanone mu ngengabihe uba usubiye mu gisuti. Iyo hamenetse amaraso uba ugiye mu gisuti. Nicyo kintu kugira ngo igisuti kiveho, nuko hagomba kuba umuvuno ukivanaho ukagitsintsura nta maraso amenetse. Kugira ngo rero ibyo bikunde, hari imyumvire igomba guhindura. Mw'iyo myumvire amaraso yakunze kumeneka mu Rwanda biturutse hehe? Cyaterwa n'ibintu bibiri. Ikintu cya mbere ngo kurwanira ingufu z'ubutegetsi, ngo emera nkuyobore, reka ngo utsinde nkwice ngufatire ibyawe byose n'abawe abatanyoboka mbice. Ngo kuko amaraso yagiye ameneka, abami bakagenda bica abandi. Babica kubera iki? Kubera ko muri bo umwuka, imyumvire y'ubumuntu ntayirimo, bitwara nk'inyamaswa. Kandi ibyo si mu Rwanda gusa, no mu mahanga ni kimwe. Iyo Bush ahaguruka akajya kwica Saddam, nta kindi, ntabwo ari umwuka w'ubumuntu murimo, ni umwuka w'ubunyamaswa. Iyo abazungu bahaguruka bakaza gukoloniza Afurika, nta kindi kibagenza, ni umwuka w'ubunyamaswa, nta kindi. Noneho rero icyo ni kimwe. Icyo rero, icyo kintu ni gute dushobora kukirinda, kukivanaho tugahindura imitekerereze? Ndabigarukaho wenda mu kanya gatoya. Noneho icya kabiri ni ba bantu za ngoma z'igisuti zikoresha amayere menshi, harimo iyere rya mbere ryo kugabanya, diviser pour régner, byo guteranya abantu, kurema amoko
atari amoko bakaza bati tubahaye inyabutatu muri inyabutatu mugize umwe muri inyabutatu mubeba muri batatu ariko mukoze umwe ntabwo ari inyabutatu ntagatifu sinzi ariko ni nkaho babivuga babigira gutyo ko abahutu abato abatutsi mubaye inyabutatu bivuye he barabihanze babishyize aho ngaho babikubisaho abantu bakagotomera bwacya mu gitondo bati mufate umupanga abantu bagafata imipanga ariko abo babikora ni bande iyo bamaze gufata imipanga bagana bagatemana turaza tukavuga ngo abahutu tukaglobaliza tugafatira hamwe abahutu bose tukarunda mu gatebo kamwe abatutsi tugafata tugashyira mu gatebo kamwe abatwa tugatema tugashyira mu gatebo kamwe nyamara uko Aloyizi yavugaga nujya ku musozi ukajya ugasanga abantu barimo barahinga abo bantu bo ku musozi abo baturage ubwo buhutu ubwo butwa ubwo bututsi ntibabuzi uko bahinga kubisa isuka ntabwo kubera ko hari iki ntibabuzi bo barahumeka umwuka bahumeka nta kibazo nuzamuka ku bantu babana bari mu ishuri bigana bagize bate basangiye ibibazo barabana ariko wagera muri politike hejuru ba bantu bacuruza imyumvire yabo bacuruza babeshejweho no gucuruza imyumvire yabo ni abantu bakeya nibo baza bagateranya abandi kugira ngo babone uburyo bakomeza bo kubaho bunyamaswa kandi bigira abantu bambaye uruhu rw'intama bigira abantu beza bakiyita ngo abayobozi bakiyita abategetsi bakigiza abayobozi birwa amfite mu by'ukuri bajombagura abantu ibisuti gusa umuyobozi ujombagura abantu ibisuti ni waheye akaba ni minisitiri ariko yarangira akaza ngo ni twarabibonye na perezida n'abandi bose ati njyewe utakwishe nakwica bakigira abategetsi batagira amategeko yabo ugasanga nayo kuvuga ngo hari umurengo ntarengwa kandi uwo murongo ntawe uzi aho uri ngo nuwurenga ngo ziragukubita utazi aho ziturutse ugasanga ejo bishe umuntu ejo bishe undi ejo bishe undi noneho abantu bagasigara mu bintu byo kuvuga ngo turakenera ngo ko haba ngo itahuza ngo habe ankete ngo ibintu bisobanura iki se impyisi yariye umuntu hanyuma avuga ngo arajya kubaza izindi mpyisi cyangwa ngibyo ari icyo kintu umunani nwibutse azwe mutu umunani twaza kugira ngo zinange mwibutse noneho rero byagenda bite kugira ngo ikintu cya mbere kugira ngo amahindura abe hari icyo kintu cya mbere nk'uko Aloyizi abivuga cyo kwipakurura kwivanamo umusundwe kwivanamo umugera w'amoko kugira ngo abantu bawivanemo ntabwo ari ibintu byose ariko ikintu cya mbere iyo Kizito atangiye akubwira ati njyewe ndi umucikacumu wenda nushaka umwongerereho ariko ibyo Aloyizi yavuze nta kintu mvanaho rwose ko hari igihe twita umuntu ubwoko tukamubona mu bwoko n'ubu ahangaha turi kumwe tuvuga hari abantu barimo bareba bakavuga ati uriya ni umuhutu uriya ni umututsi uriya ni umutwa uriya ni imvange urumva barahari batureba mwahura n'umuntu akakureba uza mu gahanga ati ahubwo ntabwo zongera no kuzamura intoki isambure ko ngo n'intoki ngo bazibonera mu bwoko ariko nibashaka barebe dore gisi hari icyo kintu Kizito ati njyewe ndi umuntu mbere yuko umunyarwanda ndi umuntu akabivuga bimuvuyemo atari ibintu asoma atari ibintu abwirwa bimurimo hari uwamubonye abivuga bindirimba nawe bikamucengeramo bikamujyamo ntategereze kuvuga ngo nabyumvise ngo Kizito yarabavuze oya byamugiyemo nawe byamugiyemo burimo hari abantu bahumeka Kizito tutabona tutanumva batavuga barahari noneho bwa buhutu na bwa bututsi ni inkovu ntabwo ushobora gukira igisebe ngo inkovu isibangane ako kanya ariko iyo nkovu ntikubuza kwambara imiringa ntabwo ibuza kugenda ntabwo ikubuza kubyina ntabwo ibuza guseka ntabwo ibuza kwishima yego ngo ntabwo warongorwa n'umwami da kubera ko niba uri umukobwa ariko ngira ngo abami si benshi ntibaba benshi ku buryo ari umukobwa abakobwa bose ntibaba bakeneye kurongorwa n'abami noneho icyo ni kimwe cyo kumva
ko abantu bafite inkovu ariko bakumva ko ari abantu, kandi kugira ngo abantu babyumve nuko basobanukirwa naho iyo nkovu yavuye, kuko iyo nkovu uri ukababwira ngo nimwibagirwe ko muri abahutu muri abatutsi, utabasobanurira ahantu havuye iyo nkovu, bwaca kabiri bakongera bakagaruka bakakubwira bati ariko iyi nkovu ufite ni bwoko ki. Ni ngombwa kubicokora tukabyerekana ko izo moko yaje ari amaremano, ari ingirwamoko ya politiki. Ni ngombwa ko tubimurika abantu bakabibona. None ikindi rero ni uko twebwe iyo dukora ubutegetsi, dushaka ngo ubutegetsi tugomba gusobanura ubutegetsi aho buva n'aho bugana n'icyo ari cyo, kuko abantu benshi bafata ngo ubutegetsi ni ibintu byoroshye ngo nta muntu utabizi, ariko si byo. Ni nk'igihugu tujyaho ngo dufite igihugu, ngo dufite igihugu, u Rwanda ni igihugu. Ntabwo ari igihugu. Ni mu nyemerere mbabwiye ko atari igihugu. Nta gihugu dufite. Tugiye igihugu gute se? Cyahanzwe nande se? Ngo Gihanga. Hoya, igihugu abantu barakirema. Abanyarwanda tusabwa kurema igihugu, tukagiha amategeko. Igihugu u Rwanda ntabwo rwigeze rugira amategeko. Abantu baraje bava i Buraya, baza batera amakashe n'amano, baraza bafata intara, baca imirongo tutanazi aho iba. Ubu wowe wakubaza ngo jya kwerekana umupaka w'u Rwanda aho uri, waherekana uretse kubibona ku rupapuro, waherekana. Ariko abo bazungu baraje baca imirongo, impapuro baciriyeho imirongo, babyita titre de propriété. Aho bazibitse turahazi? Ntabwo tuhazi. Twese tuvuga ngo ni igihugu cyacu gute, kandi gifite nyiracyo, uhafitiye titre de propriété. Yaje agasinyisha abantu bari bari aho ngaho, akababwira ati munsinyira hano, bagatera amano, akagenda akabika. Baracya mu gitondo bahurira iberere, bati twumvikane ziriya ntara zacu. Baraza bahubatse amazu yabo, baje bashyizeho ubutegetsi bwabo, baraje baraduhereza, turafata ngo tubonye igihugu. Nous sommes des esclaves mu nzu imbere, tugacagagurana. Icyo kintu tugomba kucyumva, kuko niba turi mu gihugu cy'abandi, turi mu nzu y'abandi, tukayita iyacu, ntabwo tuzashobora gushyiraho ubutegetsi bwacu. Tugomba gufata ubutegetsi gufata igihugu cyacu tukakirema, tukava muri za mfunganwa badushyizemo. Bya myemere kwa kuri twemera batubwira ya mategeko batuzaniye, bakaza bakapadika ngo dore amategeko, natwe tugafata tukabatura ngo dufite amategeko. Ayo ntabwo ari amategeko. Barakubwira ngo ni renaissance y'inyorera rwa. Amategeko batuzaniye tuzahe, reba ntitushobora kuyamenya. Ntabwo dushobora kugusa yacu, ntabwo dukwiye. Twa dufite uburyo tubaho dutegekana, byari bihari, tubigerageze reka ne ubwo ndavuga ni ariko rero ngo reka we kugira ariko rero nuvuga ngo reka we kujya ugiye uzamura ibintu bikomeye cyane, nk'ikintu uvuze uti ubundi ubutegetsi ni icy'ubundi mu by'ukuri. Nahoze ntekereza mvuga narize mu kanya ko utaraza niko waje mvuga uburyo umunyarwanda muri subconscious ye, uburyo yumva ubutegetsi, uburyo yumva umuyobozi, uburyo yumva ijambo ryitwa umutware. Ese rimeze gute kugira ngo rizahindure imyumvire, tubone ko umutware, uko mu Rwanda bavuga ngo umutware ntaba akabeba, uko yaba kose ugutegeka aguda yicaye. Kumva ko mu myumvire yacu icyo kintu cy'igisuki koko n'abaturage baba biteguye kucyemera, kuko nuko bemera ko ubutegetsi arakubwira ukemera ugakurikira gusa nta kigomba kumubaza. Ni nayo mpamvu bigora abayobozi benshi, abategetsi benshi, kugira ngo yiyumvishe ko umuturage yamushinganiza cyangwa se yamubaza ikibazo, yabona atari ku bintu n'iby'ugora, kuko ibyo ntimenyerewe. Byaba mu myumvire y'umutegetsi, abategetsi bacu, byaba no mu baturage ubwabo muri rubanda rusanzwe. Abantu benshi barimo kuvuga bati ariko idamangira nawe yakabije. Ikintu cya mbere igihe twaravuganye ambwira ati ikintu cya mbere bambwira ngo nikozeho, kandi ku rundi ruhande akaba yemeranywa n'ibyo yavuze. Ku ruhande rumwe uravuga uti idamangi yavuze ukuri rwose, utari ko yikozeho. Ntabwo ari ikibazo.
murabona ko twese mwabwo muri mufite akazi gakomeye cyane nayo rwose mbapropose no gutaha ubwo tuzarebe ubundi ubutegetsi bya n'iki kuko ubutegetsi bukora bute ubutegetsi bwa kubaho ubuyobozi bwa kubaho bukora bute noneho kugira ngo twumve icyo kintu tumaze kumva tumaze kugira ishusho yacyo turebe noneho tubirebera impande rwamo ya Loyizi atubwire nyine ukuntu cyangwa se nawe cyangwa n'undi twazaga n'abandi batunzwe bandi babona ibintu kubundi buryo wandi ndabona nanababwira ko se rwose turi kuri mu kera agira muri ko barimo batubwira ati hano nta deba ihari kubera ko ngo nino deba ntabwo ari interesa kubera ko abantu baravuga ibintu bimwe bashaka ibintu ibiyita deba contradictoire kubyo haza abandi bantu bakora challenge bagire nuza nibyo rwose byavuga nibyo kuko hari ari mu kiganiro cyo ku education kuvuga tuba turi hano ikiganiro cya kabiri dukora mu by'ukuri iremisiyo ko muzi ko radio irenforma ariko yanaforma uburyo bwa formation bwo gusobanurira abantu hakaba n'ibiganiro biba ari deba byo birumvikana rwose mujye menya ko gutandukanya ibintu tuba tubikora tubishaka rimwe na rimwe ko ahantu tugera tutambutse iyo gitekerezo cyumvikane kurushaho kugira ngo pour éduquer les gens tout simplement kugira ngo tubasobanurire tubigishe ibintu n'ibi byo nibyo rwose ariko ujiga ko bagomba kubona deba contradictoire kuko hari abantu barimo kuvuga mu kero kanya murabona ku mbuga nkoranyambaga bagatura damangere arimo aragotwa mu bikibundi koko gacitse afite inzu araryoshye abana bariga neza ubundi arashya yarura ikibundi babona gutyo rwose pe babona ko byemera ibyo nabyo mu mategeko yanuga rero ari mu butegetsi ariko mu kumwumvisha ko niba idamange yavuze ibitekerezo bye uko abyumva atagomba kubizi icyo ni ikintu gikomeye cyane nagira ngo zibapropose bimaze kuba saa 3:59 rwose mu tumwe dutwenye gutigaje dusoze baporo ducumikiye ahangaha ariko umenye ko utatwasubukura bose mukoze mukora ubushakashatsi ubutegetsi ni iki bundi igihugu ni iki ubutegetsi bujyaho buti maze tutegeze aho ngaho nagira ngo wese mu munota ndayibara neza cyane umunota umwe buri wese kugira ngo dukore conclusion cyo kiganiro cy'uyu munsi ariko tunagifungurira mu gitaha kugira ngo dusezere ku badukurikiye kamere kuri France naho nayo mu gutugumba cyane ari navuga menshi kurusha abandi akoze cyane nishimiye ko turarikiye ikindi kiganiro ariko ku bantu ndashaka njya kubwira ijambo rimwe ku bantu bifuza ibiganiro by'impaka yego ndabizi baravuga ngo ahari impaka zitanga urumuri du choc des idées jaillit la lumière sibyo ariko rero ntabwo impaka nyinshi arizo zitanga urumuri nugira impaka nyinshi ushobora gutanga unuza ugatanga ukavuza induru gusa kabya bindi yo kuva ntuzo ugasanga ntitutsimbere ikindi kintu nanone nifuza kumenya kugira nuvuga ngo abantu bashaka impaka ariko mu izo mpaka akenshi nuko baba bashaka kumva ubabwira ibyo bo batekereza cyangwa bifuza ibyo rero ntabwo bituma twavanza twebwe ibintu tubazanira ni ukugira ngo buri muntu agire impaka nawe ubwe ibyo tuvuga wowe ubyumva gira impaka nawe ubwawe nanjye tujyane impaka wishaka kumva impaka zanjye na Loyizi cyangwa none wowe ubwawe ibyo mvuga impaka dushobora kujyana n'izihe noneho nawe wibaze ukora impaka nawe ubwawe muri wowe kuko ibyangombwa ntabwo ari byo wumvise ibyangombwa nibyo wowe uvanamo ukagira ibyawe bikaba ibyawe ukabihumeka ukaba wagira undi ubihumekera wagira n'undi muganira ntimuganire uvuga ngo François Loyizi ngo yavuze ibi ngo Kanaka yavuze ibi oya ndakumenyesha ko umuntu idamange hari ikintu yavuze ndakivuga kuko ubu ngubu ni d'actualité ndabivugira gutyo avuga ati hari ibintu bibiri mu mwanya Loyizi yabikomojeho avuga ati sinzahunga ko fata icyemezo cyo kudahunga n'ubutwari ni icyemezo ariko umuntu afata muri we ntabwo umuntu yazakubwira ngo ntuzahunge kuko guhunga nabyo ni ubutwari aho kugira ngo urwane wicane n'undi wamuhunga murazi ko mu kinyarwanda kwahukana bibaho ariko wahukanye ntabwo wahukana agiye agaherayo baramucyura akagaruka cyangwa se nawe akazagaruka babyumva ariko rero ikintu cyangombwa nanone iyo abaturage bavuze bati abantu bameme bakavuga ati ntabwo tuzongera guhunga kandi ntabwo twebwe twitwaje ibisuti byo kujya kujombana n'umunyabisuti twitwaje Bibiliya
twitwaje urukundo, twitwaje amagambo meza, twitwaje urumuri. Iki ni ikintu c'est révolutionnaire. ni revolution. Noneho rero natwe tugahumeka guca guhungwa. Ni ukuvuga ngo niba utitwaje igisuti ntawe uzaguhunga. Niba witwaje ijambo ry'Imana, niba twitwaje ijambo ry'ineza, nta muntu uzaguhunga. Nuko rero tugomba guca guhungwa. Ibyo tugomba kubica. Ikindi kintu ngira ngo nanone wenda ndangirizo hano. Na Kizito yakivuze ariko idamangeje buri yagishimangiye. Ni ngombwa ko icyo kintu kigaruka abantu bakagihumeka bakacumvamo. Idamange aho yavuze byinshi yego, ariko yavuga ati bana banje bavandimwe sinkira uwanyu mwebwe mwenyine, ndi uw'abantu bose, munyihanganire, sindi uwanyu ndi uw'abantu bose. Umutegetsi ntabwo aba akiri uw'umuryango we, nta nubwo aba akiri uwe ubwe. Rimwe nigeze gushaka guha umubiri wanjye universite ngo nimfa bazawutware bajye kuwukoresha pour la science. Umukobwa wanjye arambwira ati papa, tu ne t'appartiens pas, tu nous appartiens aussi. Urupapuro nari natangiye kwandika nahise nduca. Babyumva? Iyo ubaye umutegetsi ntabwo ni nk'uko uri umubyeyi mu rugo, ntabwo uri uwawe, uri uw'abantu. Iyo ubaye umutegetsi uri uw'abantu bose, ukiri uw'umuntu. Urumva aho rero byangwa abantu bahumve, ariko izo ngiro, izo mvugo, ibyo myumvire tujye tugerageza kwigira iyacu, kugeza ahantu wavuga uti sinkeneye kuvuga ko ari Idamange yabivuze. Uretse ko muri iki gihe ni ngombwa ko tubivuga tukamenya, ba bandi bavuga ngo yikozeho bamenye yuko nyamara ntabwo yikozeho, ahubwo aho kuvuga ngo yikozeho, reba abo ngabo bamukozeho abari bo bari ureba. Ni nka bya bindi byo kuvuga ngo umuntu ngo yazize ibyo yavuze, ngo yazize ibyo yanditse. Oya, ntabwo ari byo. Nta muntu uzira ibyo yavuze, nta muntu uzira ibyo yanditse, ntibibaho. Wowe urimo urareba wa wundi impyisi irimo irya aho kureba impyisi. Umuntu azize yuko hari impyisi, umuntu azize yuko hari ubutegetsi bw'igisuti, nta kindi abantu bazira. Abantu barazira igisuti, umutegetsi w'igisuti niwe bazira, nibyo bazira. Ntabwo bazira ko banditse cyangwa ko bavuze ko baririmbye. Oya, barazira ko hari ubutegetsi bw'igisuti. Iyo ubwiye umuntu ngo urazira ko waririmbye, ni nko kumubwira ngo ntuzongere kuririmba. Noneho arekera kuririmba cya gisuti gikomeze ngaho ubwo iminota murakoze, iminota yarenze cyane, 5 wayirengeje. Ubwo arayizi musomesha wenda ko amanota nk'umwe nyuma dusoze rwose tuzahure kuba kari ugitaha. No munota umwe nawe n'umenya atageraho. Nicyo ubutumwa mpa umunyarwanda wese utwumva ubu ngubu kandi uzatwumva no mu kiganiro gikurikira. Nuko umuntu w'umunyarwanda wese yagombye gutekereza cyane cyane abategetsi bari mu gihugu. Gutekereza uburyo cyane cyane abanyepolitiki bari mu gihugu n'abanyepolitiki bari hanze n'abanyarwanda bose bashaka kuba bashaka ko impinduka igenda neza kandi ikagenda neza nta maraso amenetse mu gihugu. Nta maraso amenetse mu gihugu, nta maraso yongeye kuboneka mu Rwanda. Umunyarwanda wese akikintu akagitekerezaho, agashakisha akibira akajya mu nyanja, agashakisha ikintu cyose cyatuma akareka ibindi byose yakoraga. Ariko agashaka uburyo tugomba tuvuze mu kanya ikintu cyerekeranye no guca ubuhunzi no guca guhungwa. Icyo kintu kigaragara umuntu wese abishyiramo umuhati, abitekerezeho amara n'igihe atavuga atanagira ariko ashakisha uburyo ibyo bigomba kubaho, kuko nta maraso dushaka ko tongera kumereka mu gihugu cyacu. Murakoze. Murakoze rwose bwana Aloyizi Musomesha, nawe bwana François Munyabagisha, ndabashimye rwose ibitekerezo byiza mutanga. Mukomeze nyine musobanurire abanyarwanda, mukomeze mubigishe, mukomeze kugira ngo bazumvira bagana aho ngaho nyine muri mushaka kubaganisha ko buri wese agomba kwiyumvamo ko bikajya mu mutima we rwose ko agomba guhanira ko ikintu cyitwa ubumuntu kigaruka mu banyarwanda. Murakoze rero, umugoroba mwiza, naho utaha muramukeho rero. Muramuke murare ahakiri gitana. Nawe nuko murarya wowe cyane nimugoroba wowe.
tutire mvara dirumuri reka dusoze ibiganiro byacu y'umunsi kuma kano karirimbo ka mutagatifu Kizito Mihigo kitwa Inuma, hanyuma tuze noneho kugira ngo twifuze ko rwose iyi numa y'amahoro yaza ikaguruka ikagera mu Rwanda, abantu bose bakabana mu mahoro, nyine nta maraso yongeye kumeneka mu gihugu cyacu. Ubundi kandi rero nagiye mu ndembe masezerano rwose, nanjye mbifuriza umugoroba mwiza kubari nimugoroba, mbifuriza ijoro ryiza kubari ninjoro, n'amanywa meza kubakiri ku manywa, ndetse n'igitondo cyiza kubari mu gitondo, bitewe n'aho mutumvira ku isi. Unuromba gahunda y'ejo kuwa gatatu nanone ngeze turi kumwe nanone, hanyuma rero twe tuganire ndagira ngo rwose mbasuze njyani muraraharyana murota Imana, tubona ubutaha muraramukeho, nimuhorane Imana.